zadanje itubishije nene muskera yarukoreye akandi kuvangamo kagurikira ako kantu rero agahita kankiginya kerekana yagize muri byinshi cyakoza pe Gakwisi ahungu rero nakomeje kubabwira kenshi cyane kutari umugambanyi kutajya utugambanira ariko sinzi ikintu baba bashaka mwana se ngende umugambanyi ahubwo sura urguhakana turi umugambanyi wetagura umugambanyi ibyo bigofero wihengeze nahita mbikura umfaze wayetumbona urguhakana eba urimo kundeba n'ibyo byiso byawe ukagira ngo ngenda bikenesha saizi umenyeye umugambanyi mwana urakagambanyi so nagatwajana gafate bonyere kukira dusatu oya gusatura je nahita umfaze narugukishamo je nariyahuye uzi mu rugo bariyahuye uzi abantu batubwiye gutyo wewe umfaze je nahita ngurangisa wutusagira amenyera uzi abantu batubwiye gutyo benshi we mutuze tuza twumve nababwiye ati mwishaka mu mugambanyi nimba ari nawe mugambanyi ari Gakwisi ako warasaze shamo nababwiye arwakana kuri umugambanyi je narabikubwiye Gakwisi cyagiga aza yigirishijwe ngo bamukubise waramufashe nako birahari umva nkubwire utaramufashe cyabaye kirahari mutuze ngiye mbabwire ingore tumuye umugambanyi ubonye mutuze mbabwire umwanzuro wanyu ifoto irahari umva mana ubona kira kimabuje ndugukorera pe tangiye kwigira ibyadanje ndokiri kumbemba neza rero ndikubona ndajya gushaka ibindi ngoro urajya isi natwe turanze ko twakubiswe rakundi twaba urabizi nombaga imirire none ndahitamva uzundi nzagutunga 100% ndi nyoko wawe ndisiko wawe gute nose nugenda ubwo urajya he none mana yanjye ngoreba ibimirire kundumbaga ari amazi ameza atambemba urukumva ibyo bintu byashoboka reka ngubwire inama rero mugihe urajya urabugiye guteka uzyo urateka ifiriti nawe uzijya aya mwana rose ifiriti udahembwiza ibyo byaba bimaze kino sinaje kujya nazije mu kazi muteze ingaro rero umwishyuza nkishyuze kandi ari kwigira igayi ngo ndoyanyishura ngo nindegereze ngo nyuma y'amezi 6 yapenda ntabyava ariko si ndakundi wamusaba gukwezi kumwe tukaba tukajwikira mu kabari tukajya kwirira tukajya mu kabari inyama tukajya mu kabari ndimaga amezi 5 aya mwana nawe byava nyine musaba gukwezi kumwe tujye kugajya ukwezi kumwe mwamdima amezi 5 yose nta mwana ujya uragira inama nzima ngoreba nawe benda kumwirukana mu kazi kumwirukana sinone mwana ndajya gushaka ikindi cyo nakora nacuruza n'indege mu kadobo nari wase mwana ariko zikari dukajya urazicuruza tukajya turazijya kuzijya sinaba ngiye gushaka amafaranga naba ngiye kurya najya ndazo nyine ukateka ukambwa nanjye ngoreba kundi ibiryo byumvaga mbibuze ubwo nabute wajya gushakira ahandi mani mubyoroganize neza mwana reka ngiye babwira umwanzuro wa nyuma nababwiye mwishaka umugambanyi muranga ubu ngiye kubajyana na Jafari muramuzi nge ikibazo kinani Jafari niwe ukikemuri umugambanyi Gakwisi nimba anani umugambanyi Jafari niwe uraduhereza umwanzuro ararengana uhera uri umurenganura ariko si ko utaba umugambanyi cyangwa uyaba umugambanyi ibintu babazana cyangwa nanjye namuzanye biragaragara ko namuzanye wowe utazanye wo Steve twakeka go Steve uwo Steve arihe Steve ni Steve nagari Steve ariko nazanye abanyamurenge nawe niwe uyu nagari Steve reka nje babwire singo waramurigishije uramuhitisha mu muheno niba waramunyishije situbize umva mubwire jewe uyu aho police yaragiye kubafatira Steve yaragiye uyu ngagiye kumwitangira arangije kandi umupolisi arafite imbunda ari kurasa yizanishwe dosebe arewe umvase ngewe nibura nanjye nabaye intwara ahubwo tujye kureba Jafari umva tuva mu mugambo tujye kureba Jafari arabivuga akora ibyo wigize ngo mugambanyi nibyo Steve tujye mu bikorwa nakundi ni kurabishaka twagera umuvugo mva mwana mwahujana mwana sinzi byaba ari kwigira gutya mba nagenga ahantu natindaho gatoya ati ngangase 5 aragukata 5 subundi ataguhembaga bari kugagukatira aya mugane n'ubundi ndani icyo benamaze n'ubundi nashaka azayamaremo cyasi azanyishure nigendere
azakwishura. ndakubona ndakundi nabigenza mwana. Ngo kanze rero tujye kwitekera iwanyu. Tujye guteka tujye guteka ubwo nsanzo nduguteka none nibyo nabingoraga turi kumubwo yabigenza ute man. Ndavuga ko ndiko kwigisha ibintu. Yabifata nabi. Gore bakunda uteka gicayi nabi. Ako ngenzi kugiteka nabi. Ugashiramo umwotsi. Ndamwotse si dutekeraga mu myotsi ko dutekeraga kuri gaza. Aya mwana nawe ubukabije. Nawe ushaka kumfatanya na mabusha ndakundi ubwo byagenda. Nagiraga ngwigishe nyine kundi uzajya urateka icayi. Unyigishe so unyigishe kandi mbizi. Gore bagura muceri gwanzige kundi gwari guteka. Aya mwana wo nakumvisha icyo ushaka wo kwirira ndakindi ukene no bonde. Ikindi comba ngene hari kisuku. None kurukumbwira ngicyayi ngiteka nabi kai ngiteka neza. Aya mwana. Ndasingo wabarire n'undi. Ndamirira ubwo yawe uzongera kubona nawe. Mbabarire ndapafu yawe irarangiye aya akoreka ngubwira inama. Ndakundu mabuja wawe wamwicaza hamwe ukamuganiza utugambo twiza wahinga cyagiye cyabavuye guhembwa ugahita umwishyuza. Boss. Momo. Yo. What's Nones. Tragusuye. Tragusuye. Boss. Ninguyu. Yakomeze kubeshigwa cyane no dore birangije tumugejeje hano. Mu mahandi. Yino ni inzira kuri. Abuze umuntu wavuga ngo ni ndugu baba. Ariko umugambanye uki azahora buri arigaragaza jamais. Ariko se wowe uri mu urigaragaza gute? Urigaragaza. Nakubwiye ngo none simureke imbabazi. Ino sura ni y'abagambanye. Urayireba wewe n'umuryango wose n'abagambanye. None se wowe nago wawe umugambanye. Njyewe mugere boss giretse tubwira we. Jedo wo kwa Karori ndamujyango go kwa amagambo make. Amagambo make n'ijambo nyakuri. Ijambo nyakuri nibyo rigomba gukenera. Mureke imbabazi. Mwamufatiye mu cyuho. Cyahe karukumuza bamubeshira vuba. We Momo. Niba naraguhaye akazi ntabwo bivuze ngo uzajya uragenda. Urugo uhita ushinja ushobora no gusanga ari no mu bandi basanzwe. Ariko ubona ko ari mushya nyine. Niyo mpamvu agomba gukeka. Steve ubundi we ko mutamuzanye. Bura boss, ndanagusobanura uko cyagenze. Ukuntu yajyanye na Steve akabwira Steve ngo agiye kumwitangira kandi umufanga afite imbunda ari kubaza kandi urabizi hire ndagawishwaga uzajya mubona mushyira ku none ahita yaza ari kwivisha igisebe none yaje afite igisebe ko cyagiye nabasize mu shyamba muhire mufite indi yabacitse te nubwo haciyemo igihe kimwe webwe yaraducitse ngababwira ngo mumwite 100%. Ubundi nyuma twajyaga turahura mu makaritsiye yibaza yabacitse ute naribagiye no kumubabaza. Nari mbabwiye ngo mumyice yego nkuko bimeze ariko nyine mwagombaga kumwitaho niyo muri abaramyitaho nyine mukamubabaza kuburyo atazongera kumenyera genge yacu. Twebwe ikintu twamukoreye rero twamukubise amapfunsi cyo bise ibipfunsi. Nyine cyagihe ngewe twamaze kumukubita ibipfunsi noneho amasasa atavuga tuhita twirukanka turaburana nikucyo yagiye. Ni bande bavugije amasasu ni izindi nyeshyamba ziba ziri mwariri ya shyamba. None se ko twabonye amasasa avuze tukirukanka nani intwaro twari dufite yaje gutabaza ngo polisi uwo muntu wabatatse ubwo ni polisi mwana nawe wakoze amakosa arakora kubikora neza kandi bikavamo. Ni gute polisi itwivangira muri diri ne bari batara amakuru yari yagiye ni nyine rero tugushaka gufatira umugambanyi. Abajama rero bari kutugambana mu bintu twapangiye bukaza bose kubigenza amana ugira kubigenza umugambanyi imbere ari mutuze umugambanyi nzana myifatira kandi mbigeze hafi ahuko Momo bino nawe tuvugana nakono kwaje turapanga diru ngo batuvange ejo bundi cyagiye waramamagaye ngo wariye muri roto nageze aho wambwiye ngo ngusange kuri church school ayira sibyo narahageze nta muntu nasanzeho umujama
mfite imbunda yarashe mu kirere ku bw'amahirwe ntabwo isasu ryamfashe byagenze ariko bose nawe tuzajya urijijisha ndago nese ngwakura ngo ni umupolisi ari ugusha ndanakwakuye icyo gihe menya atari njyewe mwavuganye kubera ko njyewe uwo mupolisi ni umupolisi none si ari amakuru ufite ye nyine ku byo namukoreye ubwo ni wawe undi wari uri kumbwira ngo yaje mu karitsiye ari kukumbaza ngo wabonye adasanzwe rwose ubundi yagufashe ute byagenze nde wamamaga reba uburyo byagenze twari nari ndi gucuruza none mugende kugenda ndi gucuruza mbuye nawe nzifite abanyirukanzeho mu kumfata aramburagura ngiye gupfa ndamata avuze ati reka abarambwe ngo ngwakure ngo ngubwire ko ndiye muri roto nibwo mu kukwakura akindekura nanjye nese nirukanga tena ngwakuye telefone wayifata tena ngwakuye telefone niba ari wayifashe niba atari wayifashe sinzi ariko warayitwara avuganye uburambwe ngo icyo kibazo yagikemuye ubundi rero buriya Jafari nubwo biriya bintu nabikoze ntugere ngo ni uku kugambanirana nuko zambayeho bindunguye kabisa ibyo tubyihoreye n'ubundi uwo mugabo niyo nari n'umupolisi ikibazo cye naragikemuye nabuze nk'inuma ntabwo yamenya aho unyuze Madiba wowe ibyawe ngo ni gute mwa ngo bawe si ko ndatazi icyo babaye basigaye ari ibigwayi bisigaye bigira ubwoba budasanzwe ku buryo akantu koroheje ko kujya muri gereza nababwiye bagahita bose baca inzira bakagenda bagatatana ngo abure aho barengeye momo nawe urimo mwa ndabamo wowe wakubwiye ukatiguye 25 wazemera sawa ibyo tubyihorere abahungu bawe basigaye ari ibigwari rwose ngewe niutamindurira abandi bahungu umva twumvikane ngewe narisobanukiwe mwese uko muri aha twumvikane cyangwa se dushobora kuvuga ati ngo wongera amafaranga bajyeyo mwese uko muri aha twumvikane ibyo byo muri gereza tuzabijyaho kwaho tumanije twakemura ikibazo umutima ukomeye abari abapolisi bari kubatera ikibazo ndabasabira transferi kwa minisitiri babasubize mu ntara baturutsemo umugambanyi yaba wowe umwe muri mwe nyine ubarimo nafatwa muri kuza nta kintu wikijana kure negakwisi muri kuza nta kintu mwumvisha gituritse oya ariko muri kuza nta kintu mwumvisha gituritse wacyumvishe ariko mwacyaturikiye he twumvise ikintu kituritse umutima urashiguka tuvuze ngo bakwatatse umuntu rero nzafata nzamuturitsa gutya umutima washigutse nayo ndumva ati ese waturikije ni ibisasu nsigaye ndi gusuzuma nabyo ngiye kujya ndabicuruza umugambanyi nimufata nzamuturitsa bosi pe uri gutera imbere pe ndumva bosi atari kuzana ibintu bishasha mu kazi ibintu bikomeye bihambaye nabafite nawe ngo akaboko sisha avuga kwisi umwigeho gakwisa risasi ubundi mwari muje hano mufite iyihe ntego ko nje ndi kubona muri kunsanga muve mufite iyihe ntego uretse kwicara shano kubona ari inde wicaye ese boss nano tuba tugukumbuye mbe bazanye ngo bakirane na bintu byo gukumbura uzakumbure nyoko ariko byanakirana turi muri business ngo ratumubwije ukuri azakumbure nyina uzakumbure nyoko urikuzana dukumbura tuba tuje ngo dukirane unashize muri logique hano harimo abagambanyi ushaka umugambanyi barambye ngo umugambanyi mu bagambanyi ndawe man ariko uri gutumuza babwira ikintu twumvikana ikibazo cyanyu muje kuntura nzakibakemurira ni abari gukekwa babiri ni baramuka bari hamwe naho gucya bari arumye nta butabera bwaba bubayeho si turi kujyana kumuzaniye amakuru ateye ubwoba ngira vuba vuba noneho basigaye bafite n'ibisasu noneho si ukunyeka amabandi yose ni gakwisi kuko gukurikirana ibiyobyabwenge ibisasu bigezemo gute ibintu byahinduye isura bari kwicuruza cyangwa bari kubagiye kugiturika
bagiye kuza ngo banabicuruza bisasa eh anyuze barimo no kubigerageza no kubituritsa mu mashyamba. menyera amakuru y'abantu biri guturuka menyere n'uwo bifite ubundi nze bose mbafunge Ngomba kubikora nk'akazi kanjye. vuba vuba Kabisa. Nifite n'ubwoba. None bavuze ngo umugambanyi baraye ngo bazamuturitse. None njye nahise ngira ubwoba. Umutima wahise utera vuba vuba. ubu ntugire ikibazo mba nkuri hafi icyo gihe kizagera wagenda umenya amakuru y'ahantu biri kuva n'uri kubicuruza muri gihe mbetse nzi ndi kubafunga Abana kuba barimo bose ndabazi ariko nanjye ngerimo kuvuga gakwisiga niwo mugambana. wowe komeza uhakane kuko nta bimenyetso bafite. Hari ibimenyetso bafite se? Reka hari ifoto bafite se? nababwiye ngo nta foto nta cyabaye nawe nabibabwiye.